kiriya ben o kiri kiriya mapero kiri kiriya kiriya kiri kiriya kiriya ben ayo Trey Rapper Sally Bruce King JD The Romantic Chan Plo One Nation Records Uyu musaza rihariye akoro dutenda tukemera ye uyu ni papa jendirwa balafinda yavuze ko azashakira abashiki bacu abagabo uyu mugabo baranyemeza nkumi bayu barafinda ndakwemera tu ukora gishu njya nkemera wa ibiro byawe bigendanwa nibyo nicayemo Misi yo zidashira shira proof kasi impapuro zitabadika tayidafatika sirahoramo zitigera zihinduka kaca kora n'urugendo izakoresha wafata nk'imodoka komedi ndi se kikubo inkweta ngira ni fe witi na hama w'imiso zaratebera aho imodoka zigera zigahagama bida na changanya iyo ahageze arahita ntahaguma Fredi Musazi Jena rumi we sana Sana Kiri kiri ya ben O kiri kiri ya mapero Kiri kiri ya kiri ya Kiri kiri ya kiri ya ben Ni se chikubo Parafina se chikubo Komedi ni se chikubo Umusaza se chikubo Ni wowe Kiri kiri ya kiri ya Asundi barafinda niza amashuri angahe Ambo amashuri yanje angana n'imyaka yanje nk'umunyapolitike mwiza ndateganya abana banje kuva ubu kugeza bashaje n'abakire nabatsinze igitego cy'umurwa mbatsinda n'icyo hasi nzabanyuriza imodoka Mu kirere bizagabanya urugendo twongera ubukire Ni barafinda style Muzehe life Agira ubukoryo bwinshi Arenze salama wowe Sekikubo barafinda mwaramutse Mwaramutse neza munyamakuru Buhe ko mvugana na benshi Yewe ndi dogita eri Ushaku nite wani nesheni Rokiri ya ter Aha, icyo gisubije neza Reka mbanze ntereka ibiro byanjye hasi Ubundi nivi muzingo ngo utere kunyurwa Kiri kiri ya ben O kiri kiri ya mapero Kiri kiri ya kiri ya Kiri kiri ya kiri ya ben Ni se chikubo Parafina se chikubo Komedi ni se chikubo Umusaza se chikubo ni wowe kiri kiri ya kiri ya he kiri ya One Nation Records Kiri ya ben O kiri kiri ya mapero Kiri kiri ya kiri ya Kiri kiri ya kiri ya ben Ayo Trey Rapper Sally Bruce Mwe twese abayoborwa bazadukunde batwishimire maze imana izakomeze ikore umuti inadukize amabi n'ibyenda gusa n'ikibi cya sekibi bityo rero imana izatwishimira ko turi abagaragu bayo beza bingira mu maro ingoyi y'ubucakara izaba amateka burundu kubera gutsinda igitego gishingiye ku bushishozi ku bunyangamugayo n'ubunararibonye bw'akataraboneka bwa muntu ariko imana ibidufashijemo kwese hamwe inyoni nkuru itoze ntoya kuguruka mwabaruda n'abaruda kazima mutoze uturuda duto tutarafatiranga mu ibyiza gusa baziganibyo
ubuzima bwabo bose n'abana babo abuzukuru abuzukuruza ubuvivi n'ubuvivure. Iki nicyo twise demokarasi yihuse. Muri iyi demokarasi yacu yihuse y'abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafatiranga mu Imana izabikunda izabyishimira kuko n'ibimenyetso byatangiye kuboneka kuri bose babireba banabyo ku mugaragaro. Murakoze cyane kubyakira neza. Uyu ni perezida wa Ruda Barafinda Sechibo Fred Mbarizwa ku nomero ya telefone agasaraba 25 78 34 26 22 Kigali Rwanda East African Community Africa and the entire world. Thank you very much my world people. Roadmap to heaven shall be the best journey so far. There are these abayoborwa servant umugaragu ni kinyuranyo cya slave. Slave ni umucyakara, leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye, enslaver umucyakaza wa rubanda. Abantu benshi benshi babaye enslavers bacakaza bagenzi ba mwaba ruda n'aba rudakazi mwe n'uturuda duto mwese tutarafatiranga muntu. This is Barafindarization, the process that is going to unite the fellow Africans. But best thing here in Rwanda, Rwanda means the large country, the country of a thousand heroes. New kind of the quickest democracy. This quickest democracy brought to you by Barafinda Sechibo Fred, the best qualitative politician in the world. This is about the leaders and the leaders. The poor, the poorer, the poorest, the rich, the richer, the richest. Leader, here I mean good leader or bad leader, better leader or the best leader. There are these, abayoborwa, the servant, umugaragu, nikinyuranyo cha servanti, umuchakara. Iyo tuvuze umucyakara aba ari umucyakara w'ibihe byose. Umugira umucyakara ntamushyiriraho ikirangaminsi azabamo umucyakara ngo birangire, ahubwo ni burundu. Abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafatiranga muntu, mwese muharanire kuba servants but not the rulers, ruling others to become slaves. Why? Leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye, enslaver ni umucyakaza wa rubanda. Aba bantu babiri baratandukanye. Mwabaruda n'abarudakazi mwese n'uturuda duto mwese tutarafatiranga muntu, mwubahe mwubahana mwiyubaha twiyubaha twiyubaka kubakana twese hamwe n'abatarabaruda tufatane urunani mu iterambere rijya mbere muri demokarasi yihuse. Iyi niyo demokarasi kuva isi yabaho, demokarasi yihuse nziza cyane y'akataraboneka yakiremwa mu igiye kuyobora abantu mu buryo bwa mbere ku isi bigiye kuba uburyo abandi bazicuza. This is Barafindarization, the process that is going to unite the fellow Africans. But best thing here in Rwanda, Rwanda means the large country, the country of a thousand heroes. New kind of the quickest democracy. This quickest democracy brought to you by Barafinda Sechibo Fred, the best qualitative politician in the. This is Barafindarization, the process that is going to unite the fellow Africans. But best thing here in Rwanda, Rwanda means the large country, the country of a thousand heroes. New kind of the quickest democracy. This quickest democracy brought to you by Barafinda Sechibo Fred, the best qualitative politician in the world. This is about the leaders and the leaders. The poor, the poorer, the poorest, the rich, the richer, the richest. Leader, here I mean good leader or bad
good leader, better leader, or the best leader. Berodis, abayoborwa, the servant, umugaragu, nikinyuranyo cha servanti, umuchakara. Iyo tuvuze umucakara aba ari umucakara w'ibihe byose. Umugira umucakara ntamushiriraho ikirangaminsi azabamo umucakara ngo birangi, ahubwo ni burundu. Abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafata irangamuntu, mwese muharanire kuba servants but not the rulers, ruling others to become slaves. Why? Leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye. Enslaver ni umucakaza wa rubanda. Aba bantu babiri baratandukana. Mwabaruda n'abarudakazi mwese n'uturuda duto mwese tutarafata irangamuntu, mwubahe, mwubahana, mwiyubaha, twiyubaha, twiyubaka, kubakana twese hamwe n'abatari abaruda, tufatane urunana mu iterambere rijya mbere muri demokarasi yihuse. Iyi niyo demokarasi kuva isi yabaho, demokarasi yihuse nziza cyane y'akataraboneka yakiremwamuntu igiye kuyobora abantu mu buryo bwa mbere ku isi, bigiye kuba uburyo abandi bazituza. This is rationalization, the process that is going to unite the fellow Africans. But this thing here in Rwanda, Rwanda means the large country, the country of a thousand heroes, your kind of the quickest democracy. This quickest democracy brought to you by Barafinda Sechukwu Fred, the best qualitative politician in the world. This is about the leaders and the redees, the poor, the poorer, the redees. Abayoborwa, servant, umugaragu ni kinyuranyo cya slave. Slave ni umucakara, leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye. Enslaver, umucakaza wa rubanda. Abantu benshi benshi babaye enslavers, bacakaza bagenzi babo. Mwaba ruda n'abarudakazi mwe n'uturuda duto mwese tutarafata irangamuntu, mwubahe, mwubahana, kwiyubaha, twiyubahe twese. Abayoborwa bazadukunde, batwishimire, maze Imana izakomeze ikore umuti, inadukize amabi n'ibyenda gusa n'ikibi cya sekibi. Bityo rero Imana izatwishimira ko turi abagaragu bayo beza bingira mumaro. Ingoyi y'ubucakara izaba amateka burundu kubera gutsinda igitego gishingiye ku bushishozi, ku bunyangamugayo n'ubunararibonye bw'akataraboneka bwa muntu, ariko Imana ibidufashijemo. Kwese hamwe, inyoni nkuru itoze intoya kuguruka. Mwabaruda n'abarudakazi mutoze uturuda duto tutarafata irangamuntu, ibyiza gusa bazigana ibyo ubuzima bwabo bose n'abana babo, abuzukuru, abuzukuruza, ubuvivi n'ubuvivure. Iki nicyo twise demokarasi yihuse. Muri iyi demokarasi yacu yihuse y'abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafata irangamuntu, Imana izabikunda, izabyishimira, kuko n'ibimenyetso byatangiye kuboneka kuri bose babireba banabyumva ku mugaragaro. Murakoze cyane kubyakira neza. Uyu ni perezida wa Ruda Barafinda Sechukwu Fred, mbarizwa ku nomero ya telefone agasaraba 25 78 24 26 22 Kigali Rwanda, East African Community, Africa and the entire world. Thank you very much, my world people. Roadmap to heaven shall be the best journey so far. The redees, abayoborwa, servant, umugaragu ni kinyuranyo cya slave. Slave ni umucakara, leader ni umugaragu wa rubanda agaragiye. Enslaver, umucakaza wa rubanda. Abantu benshi
benshi babaye slavers bacakaza bagenzi ba mwaba ruda naba ruda kazi mwe nutu ruda duto mwese tutarafatiranga muntu nubahe nubahana kwiyubaha twiyubahe twese abayoborwa bazadukesemo muri demokarasi nziza yikuruse Banyarwanda twishire twizane muri demokarasi yikuruse Banyarwanda twishire twizane muri demokarasi yikuruse Banyarwanda Banyarwanda kazi mwese muzaririmbe demokarasi ibihe byose Kwasikiye n'abasogokuruza bacu Rwanda ya gihanga ngomijana Twebwe abana b'u Rwanda tuzakubaka Amaboko yacu azakora u Rwanda Abakuru, abatoya Twese tufatanije hamwe kubaka urwatubyaye Banyarwanda twishire twizane Muri demokarasi yikuruse Democracy. Banyarwanda kazi mwese muzaririmbe demokarasi ibihe byose